हो गया है। Yibutse bamubwira ati umwana afite imyaka 8, ariko ubwonko bwe ni nk'ubw'umwana w'imyaka 2. जवान होने के बाद भी उसकी मानसिक Wata umwana wawe azaguma ameze nk'umwana nanakura. Ibaza, ariko byamuteye ubwoba, ati umwana wawe nta gahunda azagira i Kigali. Yarebye umwana we du, umwana disi mama yatangiye kumwigisha gucuranga, gusa umwana afite ikibazo ku bwonko. Ihi yo, dore utwinyo disi, uyu mwana nta gahunda aragira i Kigali. Bimeze bite? Barakwereka umwana yazaga gukina akamena ibirahuri by'abandi bantu. John River, John River, Rohit. अरे सुकवानी। Mbabarire oncle Sukuwani. मार मार के देखो। Wanyangirije inzu yanjye, none uri kumbwira ngo sorry. Bari kumena ibirahuri bye. Warning. Ndabaha agasopo ya nyuma, mwanzerereza imwe. लक पे डाल दूंगा। Nimuramuka mumeneye ikirahure ndabafunga. John River ngo yabafunga. Bamumeneye idirishya, imyaka yaricumye. Rohit we arinze asaza akimena ibirahuri by'abaturanyi. ने तेरा क्या बिगाड़ा? Ese naba naraguhemukiye cyangwa narakubabaje? और दिया है तू। Nanone umeneye idirishya. और sorry भी तो बोलता हूँ। Ndabikoze, ariko umbabarire. क्या sorry बोलता है? तेरा sorry सुन। Umwana yarakuze, ariko aracyameze nk'idage, ni umudage. Ibi ni ibiki? Dore akina n'abana bato kandi afite imyaka 20 na ari muri 30. देखो। Umusore ari muri 30, ariko akina n'abana.